iza karyo si ryiza bisa nkaho ingwe bayikuyeho uruhu nonaha nta mwanya munini w'isi ati basogokuruza bacu hari inyamaswa babonye ba papa wacu batigeze babona ni ukuvuga ngo papa wawe inyamaswa yabonye sogokuruza na sogokuruza be izo nyamaswa ntabwo bazibonye zari zaracitse kuko ngubu ushobora gusanga papa wawe uwo nguwo nyine mwicaranye atarigeze abona ingwera y'ivu mu nzira igenda cyangwa igisamagwe kuko bamenye ubwenge zaracendereye kubera abantu bagendaga bazica bazikuraho iki bazikuraho imbu nk'uku nguku natwe twabonye hafi kimwe cya kabiri cy'inyamaswa ba papa wacu babuzo ntibazazibone ni ukuvuga ngo hari inyamaswa ziba ziri gukendera nk'ingagi nazo zita ngo ni inyamaswa ziri gukendera ziba ziri mu kangaratete ni ukuvuga ngo zitasigase ngo zifatwe neza abana bazakomoka bashobora kuzazumva nk'amateka babona amafoto gusa ntibazibone kuko ziba zarafashwe nabi zigashira ku isi cyangwa butaka bafite ishyamba bavuga ati ishyamba ni iryacu tuzaribamo paka Yesu aje nako bo ntago bizera Yesu cyakigirwamana kipusi cyacu kije ati tuzaribamo mpaka barashe sasa hari abakire bari kuri tera imibare barabasanga ubutaka busanga batazi ko munsi y'ubutaka harimo n'imari kumbe mu mujyi hari ingagari zicara zitera imibare ahantu zakura imari tu yaheze kuyishiga sasa yabonye byaranze umusore yirwe yizika umusore yaramukatiye ni wa musore bayibereye mu kazi ke nta bintu by'abakobwa ajyamo cyane reka be na gato mbega nimba ujibona roka bari mu kazi kose ntumubwire ibyakarashika araho nk'inyanga mugayo nyine yose ukimera sasa uyu musore nawe ameze nkawe ari hano agakobwa kirwa kamuteza ubwana butaba akazi kose ibyana byavuga ati yegura amandazi nimba ari pasi urebe ngo twe turayiguha tu ibindi bitubaza ni ibyana byo muri karitsiye nibyabyana bigerageza abandi byita abasabyitana ngo bigize ibiki wa muhungu uyu mukobwa arashaka mukora ubukwe ubundi buri icyo ufite ikihe kibazo umubiri wawe tukuvuze dushaka ibitovu ufite ikihe kibazo umukobwa nimba akubwiye ngo mukora ubukwe ufite ikihe kibazo kuki utahita umukora ubukwe ukabanza kubitekerezaho ukeneye ubwonko bwa kabiri kuki ubitekerezaho kabiri akabaraga mu mubiri umuntu akajya nko kuvoma agakora siporo uyu musaza rero niwe muvuzi wo muri iyi karitsiye imiti nk'iyi utarajya kure mu gihorihori utarajya mbari katorore barabatwikiye kaga cyaro kabo baragashumitse bagashyira hasi abarokotse nako bamwe bipfusha n'imirambo baje kuyishyingura ngo leta itazabimenya baje kubashyingura ngo leta itazabimenya mani mubashyingure dushaka ibuye ry'agaciro nimba mushaka kugira ngo mwiyongerere agaciro mujye mwita umuntu w'agaciro wa muntu w'agaciro naho ubundi gukomeza muvuga ngo ibuye ry'agaciro icyo ni ikibazo nta mutima yarebye abana bari iruhande rw'igisasu kwa kadambaza gutubara urakana arakanaga igisasu kiramuturikana ndetse n'akagahinja abashe kunaga wa mwana wundi wasaga nk'akuzemo gake umugore yarumiwe sazi igisasu yaparitse atyo